Welcome guys, welcome to our channel Numva Family TV Show. Ubu twatumiye umutumirwa wacu ahangaha, muramubona, agiye kudufasha guteka igitoki kirimo amakaroni. Ibyo ibirungo byacu, ubwo yabibwira nyine agatangira gahunda. Ah, okay, amazina banyita Gasabato. Tugiye gufatanya guteka igitoki n'amakaroni bita koravita. Harimo pavuro z'icyatsi, wakoresha iyo ushaka, iyo ukunda. Harimo igitunguru cy'umutuku, ushaka wakoresha icy'umweru. Harimo seleri ndetse na pasta, ushaka wakoresha iyo ufite yose, iyo wumva ukeneye. Karibu rero, muze duteke. Igitoki cyacu twatangiye, mudukurikire guys, ntimucikwe, biraba biri yummy. Ushaka wabishyiramo rimwe, ntabwo tukareka igitunguru kikamanza kikahindura ibara ho gatoya. Mwabikora uko mubishaka. Wabikora uko Ushatse mubishaka. kubanza pavuro, uko muzi cyane ko arizo zitinda gusa. Kubanza iki ku gitoki cyacu kiraba kiryoshye. Yavana n'iryinyo. Umutumirwa dufite aka gatoki murakabona karaba karyoshye, mukurikire mu nzu. Iyo bigeze hano, iyo ubikenewe urapfundikira kugira ngo nyine amapavuro yawe ashye bitewe n'uko ubishaka. Murabona iyo umaze guteka isosi yacu rero, agasosi kacu mva ni sawa. Mbere yo gushyiramo agatoki ngo kagaraguremo rero, gafate amavuta, gafate isosi yacu. Dore isosi uko iba isa, reba ukuntu iba isa neza ku bugari sha. Ku bakunda ubugari. Ubundi ugashyiramo Aka gasosi igitoki ku cyawe. bugari. Ubundi ukagaraguramo igitoki cyawe cyamara gufata neza. Turaje tubibereke guys, turaje tubibereke. Umaze gushyiramo impu z'igitoki, ugikuye muri feza, urakireka nyine kikamanza kigahambukamo gatoya, utakireke ku ruhande, ubundi ugashyiramo ukavamo. yawe. Ku bagitoye, wumva uhita ugishyiramo bigahita birangira ko twebwe twagikuye muri freezer. Urakireka kikamanza cyahambuka, kigafata isosi n'amavuta, ubundi igitoki cyawe kikaba sawa. Kikaba sawa. Turaje tubibereke. Ubundi ugashyiramo Kandi amakaroni, karibu muze ugapfundikira, tubisangire. ukabireka. Yeah. Umufuniko. Rero ushyiramo amakaroni bitewe n'ingano y'igitoki watetse. Ngiye gukoresha 1/3 kuko aya makaroni ni menshi. Kugira ibiryo byacu biryoshye, muze dusangire, biraba ari sawa. Ariko umutumirwa wanyu azi guteka rero. Akayavunamo gatatu nabuze Icya kabiri. kabiri. Yeah. Tuyavunemo kangahe? Kabiri. Aho. Mukurikirane umutumirwa wanjye mwitondane. Ngo ni ngombwa se? Nk'amasegonda 10 n'iminota ingahe? Birahagije. Ahagije, ariko ibiryo biraba biryoshye, agatoki kaba karyoshye. Oh, ntabwo birahagije. Wumva banza wumve. Yashyizemo mwinshi bikora umunyu cyane. Bikaba wagira. Banza wumve agatoki karimo amahe kaba ari sawa. Shaka bagasa neza ku isahani nyine. Cyane. Akaryo kumva gafite icyanga. Hababaje bari bukareba aho gupfa barayarira amazi. Baze tubane ariko ntabwo turi ibisambo. Usigaye wapfundikira ukareka ibiryo byayo bigatogota. Urabona igitoki cyacu aha oreri cyahiye, urebe ukuntu gisa neza. Karibu guys, karibu muze dusangire. Biri ha, murebe ukuntu kiba gisa neza. Ni mwige mukurikire.